Must. Kugomba. Must expresses an obligation. Must yerekana inshingano. I must work. Ngomba gukora. I must work hard. Ngomba gukora nivuye inyuma. You must go. Ugomba kujya. You must go to school every day. Ugomba kujya ku ishuri buri munsi. They must pay. Bagomba kwishyura. Citizens must pay taxes. Abaturage bagomba kwishyura imisoro. Sentence formation. Gukora interuro. Children must help their parents. Abana bagomba gufasha ababyeyi babo. Any good teacher must correct the pupils' exercises. Umwarimu mwiza agomba gukosora imyitozo y'abanyeshuri. Mary must study hard if she wants to succeed in the exam. Maria agomba kwiga ashishikaye niba ashaka gutsinda ikizamini. Must the teacher be at school all the time? Mwarimu agomba kuba ari ku ishuri igihe cyose? No, he mustn't. Oya, si ngombwa kuba hari.